Cafe Energy ni ikiganiro kigufasha kuba icyitegererezo mu guhamya intego z'icyerekezo ku murimo. Cafe Energy yubakira ku mateka y'ababaye indashyikirwa mu bikorwa byabo. Cafe Energy. Reka mbifurize kugira igitondo cyiza mwese mukomeje gutega amatwi Energy Radio mwebwe mwahisemo kumva Energy Radio binyuze ku mirongo yacu igitandukanye haba kuri 88.8 n'ibice 8 haba kuri 90 n'ibice 3 nawe urimo kutwumvira ku 107 n'ibice 3 ariko kandi nawe urimo kutwumvira kuri www.energy.rwa ndetse no kuzinda application zose za murandasi zishobora gutuma wumva radio reka nkushimire kandi guhikaza mu kiganiro Cafe Energy cyo kuri uyu munsi urimo kumva Energy Radio radio cyitegererezo ikiganiro ni Cafe Energy nkuko maze kubimenyera ni ikiganiro kibakira ku mateka abantu babaye ndashyikirwa mu bikorwa bakoze bikadufasha guhamya intego z'icyerekezo ku mirimo yacu cyangwa se mu mibereho yacu iyo ugenda uganira n'abantu cyangwa se iyo uri mu mirimo yawe ya buri munsi muri activities zawe za buri munsi bakunda ukunda kubona ko nta kintu gishyashya gikibaho munsi y'izuba uri ibintu byose ubona ushobora ubaje n'umuntu wabayeho mbere yawe yakubwira ko ibyo bintu byigize kubaho cyangwa se higize kubaho ibijya gusa nibyo ikintu gitandukanye nuko munsi y'izuba habaho umuntu mushya cyangwa se habaho ko umuntu ashobora kuba mushya ndetse n'imitekerezo ishobora kuba mishya igahindura byinshi buriya buri wese mu bantu abafite mu mikurire ye abafite ibyifuzo abafite ibyifuzo abafite inzozi ndetse akumva ko hari ibyo ashoboye gukora cyangwa se azakora nakura mu myaka iri imbere cyangwa se mu minsi iri imbere ikintu aba yifuza kuzakora hari umuntu aba yifuza kuzaba we niyo mpamvu usanga muri iyi minsi muri iyi si hari abaherwe hari abakire hari abantu tuzi bagize ibyo bageraho hari abadufashije kuba uyu munsi none tubona nk'abantu b'icyitegererezo ariko nukurikira mu buzima bwabo bakiri batoya bari abantu bafite intego bari abantu bafite intego banafite ibyifuzo mu buzima bwabo ko bagomba kubiharanira kandi koko barabiharaniye ndetse birabahira bivuze ko mu gihe wifuza kugira icyo ugeraho cyangwa se niba ufite icyo wagezeho byanga byakunda byahereye ku bintu bibiri byahereye ku cyifuzo ndetse icyo cyifuzo kiza kuvamo intego hanyuma urabiharanira hanyuma amaherezo biraguhira cyangwa se niba urimo kubiharanira ubu ngubu izere ko bizaguhira iyo mpamvu nyuma yo kugira intego yawe nta kindi kizakurikiraho uretse gukorera iyo ntego yawe ni ukuvuga gukorwamije ko intego yawe wiyemeje igerwaho uriya nubaza umwana muto uri mu kigero kiri hagati y'imyaka 5 ndetse n'8 numubaza uti urumva ushaka kuzaba iki urumva hazaza hameze gute akenshi uzatungurwa no kumva kubwiza izina ry'umuntu ntabwo umwana ashobora kukubwira ngo ngiye ngo nzaba mfite company yitwa gutya ntabwo ashobora kukubwira ngo ngiye nzakora mu ruganda akubwira izina ry'umuntu nzaba perezida kanaka nzaba umukinnyi kanaka nzaba umuganga kanaka akubwira izina ry'umuntu mpamvu natwe mu kiganiro Cafe Energy twifashisha undi muntu wagize ibyo ageraho kugira ngo natwe bidufashe guhamya intego z'icyerekezo kuko iyo wiyumvise neza iyo ukomeje kuganira n'uwo mwana iyo mwakomeje kuganira akava kuri iyi myaka hagati y'itanu n'umunani akagera aho arangiza amashuri yabanza arangiza amashuri yisumbuye ubwo ageze imyaka y'ubukure noneho iyo wongeye kubaza ngo ushaka cyangwa usifuza kuzaba iki akubwira ibitandukanye n'ibyo yigeze kukubwira kiri muri ya myaka bivuze
bivuze iki? Bivuze ko iyo umwana akiri mutoya ibyo agusubiza biba ari inzozi, ariko yamaze gukura ibyo akubwira biba ari intego. Ikintu gitandukanya inzozi n'intego z'umuntu mukuru, inzozi nuko inzozi aba ari ibitekerezo bishobora kuba wumva bitashoboka cyangwa se nyine ukabona nta nzira ihari, ariko intego zo zigaragara nk'ikintu gishoboka gukorerwa ukakigeraho. Inzozi ntago wazigeraho, ariko intego zo urazikorera ukazigeraho. Bivuze ngo ihabanza kuvuka inzozi, izo nzozi ukagerageza kuzihindura intego, hanyuma intego zawe noneho ugatangira gukora kugira ngo uzigereho. Nkuko nabikubwiye, turaza kwifashisha urugero na rw'amateka n'ubuzima by'umwe mu bantu babaye indashyikirwa cyangwa se icyitegererezo kuri twebwe. Yitwa Elon Musk, ni umuherwe mu bakomeye cyane twamenye kandi muri iyi si akiyoboye. Yageze ku butunzi bwamushyize ku mwanya wa mbere kuba ari we mukire wa mbere ku isi. Uyu mugabo ubutunzi bwe bushingiye ahanini ku bigo bye bibiri, aribyo Tesla ndetse n'ikindi kigo cyitwa SpaceX n'ibindi, ariko ajye afite n'ibindi bigo bigiye biciriritse hirya no hino. Gusa Elon Musk ubusanzwe ni intiti, akaba n'intyoza mu bijyanye n'isanzure cyangwa se ibijyanye n'ikirere, dore ko uyu munsi wa none ikigo cye cyitwa SpaceX gikora ibiraka cyangwa se gifite akazi ko kohereza ibyogajuru mu kirere. Ibi nabyo bituma akomeza kugira amafaranga menshi. Inkuru ye uyu munsi iraza gushingira ku buryo Elon Musk yagiye yiyemeza akagira inzozi kandi agakorera inzozi kugira ngo zihinduke intego, hanyuma akanakorera intego ze kugira ngo zihinduke ubuzima bwe. Ibyo nibyo biri budusigira isomo uyu munsi mu kiganiro Cafe Energy. Kimwe mu bintu bitangaje azwiho ni imvugo akunda gukoreshaho, akunda kugaruka agira ati, abantu bakora neza iyo bamenye intego n'impamvu. Abantu bakora neza iyo bamenye intego n'impamvu. Ni ngombwa ko abantu bakora bategerezanyije amatsiko kuza mu kazi mu gitondo kandi bakishimira kugakora. Aya magambo ni amwe mu magambo Elon Musk azwiho cyane, amwe mu magambo akunda kugarukaho ashishikariza abantu kugira icyo bakora kugira ngo bagere ku nzozi zabo cyangwa se bagere ku ntego zabo. Uyu Elon Musk rero yavutse tariki ya 28 Nyakanga hari mu 1971. Papa we yitwa Elon Musk ni umunyafurika y'epfo, naho mama we yitwa Mae Musk akaba umunyakanada. Elon Musk yize amashuri abanza n'ayisumbuye mu gihugu cy'Afurika y'epfo, aza kuhava afite imyaka 17 aho yahise ajya kwiga muri Canada, ari naho mama umubyara yari agiye gutura nyuma y'uko yari amaze gutandukana n'umugabo we, ni ukuvuga Elon Musk, papa wa Elon Musk. Bivugwa ko ngubwo yari umwana yakundaga gusoma ndetse yanize programme za mudasobwa, yatangiye kuziga afite imyaka 10 gusa nibwo yatangiye kwiga ibijyanye na mudasobwa. None ngo ku kigero cy'imyaka 12 nibwo yagurishije programme ya mudasobwa bwa mbere, bivuga ko ari we wayikoreye ku giti cye, ayigurisha amafaranga amadolari agera kuri 500 hari mu 1982. Aya mafaranga cyangwa se amadolari yahembwe ugereranyije nuko angana uyu munsi wa none yaba cyari cyaba ari 1,366, ni ukuvuga ngo hafi miliyoni imwe n'igice y'amanyarwanda ku myaka 12. Ntabwo ari ibintu byamugwiririye kubera ko buriya ngo Elon Musk papa we yari umwenjeniyeri, yari inzobere mu bijyanye n'ibintu bya elektromekanike, yari umwenjeniyeri, yari inzobere. Elon Musk rero uyu ubyara Elon Musk kandi yabayeho yigize kuba hari umupilote, aza no gutwara ubwato, akora n'ibindi bintu bigiye bitandukanye bisaba ubuhanga. Ibi byatumye inzozi byane twavuze ngo inzozi zihe intego zitangira ari inzozi. Urumva umwana w'imyaka 5, 10 abagifite inzozi,
yaragifite inzozi zo kuzaba nka papa we, yarafite inzozi zo kuzaba umu engineer muri ibi bintu, ariko ubwo yarafite imyaka 12 noneho yaratangiye kugufata za nzozi ze azihindura intego, ari nabwo ku ntego ya mbere yakoze programme ya mudasobwa ayikorewe ku giti cye. Imyaka 12 yaratangiye gufata za nzozi yarota gakiri mutoya akagenda zihindura intego. Afite imyaka 17 Elon Musk amaze gutangira kwiga muri kaminuza yo muri Pretoria muri Afrika y'Epfo. Nta gihe kinini ngo cyayahamaze kuko yahise ajya muri Canada. Yahise yigira muri Canada gushaka ko ariho yajya kwiga cyangwa se kwigira gukomereza kaminuza. Mwibutse ko ahangaha hariho mama we yabaga kubera ko yaramaze gutandukana n'umugabo we, hari yatandukanye n'umugabo we mu 1980. Elon Musk yaje kujya muri Canada yiga muri kaminuza ya Queen's University, aha naho ntabwo yaharangije kuko nyuma y'imyaka 2 yahise ajya kwiga muri Amerika muri kaminuza yitwa University of Pennsylvania. Ahangaha noneho yahise hakura impamyabumenyi y'icyiciro cya mbere cya kaminuza. Yigaga iki? Yigaga ubukungu n'ubugenge. Ahagana mu 1995 yahise ajya gutura muri California, ari naho yahise ajya kwigira impamyabumenyi y'ikirenga muri kaminuza ya Stanford. Gusa aha yahize iminsi igera kuri 2 yonyine kuko yahise ajya gushaka akazi, nubwo nabwo ngo ntiyanyurwa kuko yari afite inyota yo gushinga ikigo cy'ikoranabuhanga cye ku giti cye. Za matwi iyi nkuru y'ubuzima n'amateka bya Elon Musk, uyu mugabo kuri uyu munsi none ufite ubukire buruta ubw'abandi muri ino si. Nyuma yo kumenya intego ye, nyuma yo kumenya ko inzozi ze ari ukuba umu engineer, ariko noneho akamenya ko intego ye ari ukugira ikigo cye cy'ikoranabuhanga, yagiye nyine yemeza kugira bimwe yigumwa, mbese yatangiye gutera intambwe kugira ngo agire icyo akora. Bwana Musk yatangije ikigo cy'ubucuruzi, nuvuga ikigo cy'ubucuruzi cye cya mbere yakita izina ryitwa Zip 2 cyangwa se Zip 2, akaba yaragifatanyije na murumuna witwa Kimber Musk ndetse n'umushuti wa witwaga Greg Kuri, hari mu 1995. Iki kigo cy'ikoranabuhanga cyangwa se iyi company yitwaga Zip 2 ikaba yarakoraga cyangwa se iki kigo kikaba cyarakoraga ibijyanye no kubaka programme za mudasobwa. Intego ye yari yaratangiye gukorera intego ye yaramaze kubivana mu nzozi, yaratangiye ibya bindi yarotaga yaratangiye kubikura mu nzozi abigira intego. Birumvikana ko nk'umwana mutoya nta mafaranga yari afite cyangwa se abantu bari bakiri batoya nta mafaranga bari bafite ahagije, byari bibagoye. Bagiye bakodesha ibiro, ni ukuvuga bagiye ku muhanda bakodesha ibiro, ariko ngo byari bito byo gukoreramo. Ari naho Elon Musk yararaga, yatangiye kurara aho ngaho yakoreraga kuko nta mafaranga yo gukodesha indi nzu bari bafite. Ku bw'amahirwe murumuna we yaje kubona akazi muri New York Times, ni ikinyamakuru cyo muri Amerika, atangira kwisuganya ndetse nyuma baje no kubona abandi bafatanyabikorwa. Nyuma baje kugurisha iki kigo ahagana mu 1999, bakigurisha ikigo cyitwa Copac, babaha amafaranga agera kuri miliyoni 3,700,000 by'amadolari. Elon Musk yatwaye agera kuri miliyoni 21,449,000 kuko yarafitemo imigabane ingana na 7% byonyine. Nyuma yahise ashinga ikigo cyitwa X.com. X.com yakoresheje miliyoni zigera ku 10 z'amadolari, kikaba cyari kimeze nka banki ikorera kuri murandasi ndetse habagaho kwishyura hakoreshejwe uburyo bwa email. Iki kigo rero cya X.com cyaje gukura gikorana na company yitwa Confinity, kikajya gitanga ubufasha bwa serivisi yitwa PayPal cyangwa se PayPal. Nyuma cyaje no kwagurwa, kirakura kigurwa n'ikindi kigo cyitwa eBay ku mafaranga angana na miliyari 1,500,000.
nkuko byumvikana urugendo rwa Elon Musk rwagiye rukura umunsi ku munsi kubera intego yabaga afite yo gutekereza ngo niki ndi bukore uyu munsi noneho kugira ngo ejo hanjye noneho mu byo ntekereza gukora bize kugenda neza. Elon Musk mugabane we muri iki kigo cya Confinity yamaze kugurisha ino company yasigaranye umugabane ungana na miliyoni 165 ndetse ngo iki gihe hise nashinga ikindi kigo gikora ibijyanye n'ubwikorezi bwo mu isanzure aricyo yise SpaceX hari mu 2022 ejo bundi rwose mu 2024 rero yahise aba umwe mu bari bagize ikigo cyitwa Tesla cyamamaye cyane mu gukora imodoka z'agatangaza. Ibi byatumye akomeza kugenda atera intambwe yo kwamamara no kugera kuri byinshi kubera ko kugeza uyu munsi uyu mugabo ibigo bizwi ko ari ibye ibizwi cyane byakunze kumenyekana ni bibiri ari byo Tesla yaje kwigarurira ndetse na SpaceX gusa afite n'ibindi bigo byinshi abantu batakunze kumenya harimo nk'ikigo cyitwa OpenAI hari cyitwa Neuralink hari cyitwa The Boring Company n'ibindi byinshi. Ariko se kubera iki byagenze bite kugira ngo agere kuri ibi ngibi nkuko nabikubwiye ahagana mu 1995 we na murumuna we bashinze company muri iyi company wibuka yarafitemo imigabane igera kuri 70% gusa kubera gukorera inzozi ze kubera gukorera ahazaza he kubera gukorera intego ye cyangwa se intego ze nakubwiye ko ngo nta mafaranga bari bafite ahagije kubera ko byanamusabaga kurara aho ngaho bakoreraga kubera ko nta yandi mafaranga yo gukodesha inzu yabaga afite. Nyuma yuko mu 1999 bagurishije iki kigo bakoreraga cyitwaga iyi company bakoraga yitwaga Zip 2 cyangwa se company yabitwaga Zip 2 Zip 2 nyuma yuko bayigurishije nubundi Elon Musk nk'umuntu arufite imigabane mike yahawe amafaranga make nkibutse iyi company bayigurishije $370,000 Elon Musk ahabwamo 21 zonyine. Ibyo ntibyamubujije guhita akoresha $10,000,000 muri izo ngizo 21 yari afite ahita zishingamo igisa nka banki ikorera kuri murandasi cyangwa se kuri interinete. Iki nacyo cyaje gukura kiramamara kirakura kigurwa na kampani yitwa Confinity kikagitanga serivisi zitandukanye kugeza ubwo cyaje kugurishwa agera kuri $1,500,000. Kumenya gukorera intego zawe ugashinga company y'amadolari $10,000,000 ikagira ubwo igurishwa $1,500,000. Ibi nibyo bita kumenya gukorera intego. Umugabane wa Elon Musk wagiye ukura nkuko nabikubwiye muri 2022 yashinze ikigo cyitwa SpaceX. Aza muri 2004 aza kwigarurira ikigo Tesla gikora imodoka zimwe mu modoka zihenze kuri uyu munsi none nyine numuherwe. Ariko se ibi bidusigiye iki? Nubwo ari umuherwe ariko ikindi kintu ngo cyatije umurindi ubutunzi bw'uyu mugabo harimo imishinga ikomeye yagiye agirana n'ibigo bikomeye nka NASA ndetse harimo n'ibyo n'ibindi bigo yagendaga akorana nabyo kubera ko nko mu 2018 Elon Musk yagizwe umuyobozi wa Fellow of the Royal Society muri uwo mwaka nibwo Musk yagizwe na Forbes Magazine umuherwe wa 25 ku isi. Nkuko twabitangiriye amwe magambo yavuze nuko buriya ngo igihe gito umuntu afite ku isi atakagombye gufata umwanya awuta ku muntu udafite icyo amumariye cyangwa se ku kintu kidafite icyo kimumariye mu buzima bwe ahubwo ko abantu bakora neza iyo bamaze kumenya intego n'impamvu bagomba gukora. Niyo ni ngombwa ko abantu bakora bategerezanyije amatsiko kuza bategerezanyije amatsiko kuza mu kazi mu gitondo kandi bakishimira kugakora. Iri ni ijambo rishobora kugutera imbaraga cyangwa se inkunga mu mutima mu mutwe wawe no mu kazi kawe no mu kubera iyo wamaze kumenya intego n'impamvu ugomba gukora ugomba kubyitangira ugatangira ugakora ukubahiriza amasaha yo kugera ku kazi
impamvu uri mu kazi umaze kwisobanukirwa nanone kandi ngo ni ngombwa ko bara dutegerezanyije amatsiko ko bucya tukajya mu kazi bakuvuga ngo baracyangwa ngo wakumva inyoni zivuze gatangira kwinanura uti nyamuneka se noneho karakorwa karako oya ahubwo noneho wumve inyoni zivuze uwumvigiza amatsiko yo kujya mu kazi ngo bizatuma wishimira ibyo ukora. Uyu munsi ndakwifuriza kubaka uburyo bwiza bwo kumenya uko watwara intego zawe cyangwa se inzozi zawe nubwo aho nubwo waba uri mu kazi cyangwa se utarakageramo. Nanone kandi ugomba kubakira ubuzima bwawe kuguhanga umurimo cyangwa se kuguhanga akazi. Uko wabyumvise muzima n'amateka bya Elon Musk ntabwo yagiye sabakaza ahandi ntabwo yagiye akunda gukorera abandi ahubwo yagendaga atekereza uburyo buduke afite yatubyazamo akazi ke kamureba cyangwa se umurimo we wamutunga. Guhanga akazi cyangwa se guhanga umurimo nubigira intego ntubigira inzozi kuko twabonye ko inzozi zigirwa n'abana bakiri batoya bafite inzozi zo kuzaba ibitangaza ariko yakuze kubera ko inzozi ze aba yaragiye nazo atuma zikura zigahinduka intego. Rero nuhanga akazi cyangwa se guhanga akazi cyangwa se guhanga umurimo nubigira intego kandi ugahora utekereza ku mpamvu zo guhanga ku kazi cyangwa se cyo kwihangira ku kazi cyangwa se zo kwihangira uwo murimo umbiranye uzasanga ufite byinshi ufite gukora ibishoboka byose kandi ubuzima bwawe buzahinduka vuba butere imbere ube umuntu isi ikeneye koko. Menya gutandukanya inzozi n'intego umenye kubyaza intego inzozi inzozi wari ufite uzibyaza intego umenye gukorera intego zawe kugira ngo ugire icyo ugeraho ntutekereze ko buri gihe cyose mu intego zawe zishingiye ku kubona akazi uzakura handi zishingiye ku kuba hari akazi uzakorera handi ahubwo tangira utekereze ko intego yawe mu buzima ari ugushinga akazi kawe cyangwa se ari uguhanga umurimo. Imirimo irahari ni myinshi n'ubuhinzi n'ubworozi n'ubudozi ni byinshi umuntu ashobora gutekereza ko yahangamo imirimo. Uretse n'ibyo kandi ushobora gukoresha ubumenyi ufite ku ikoranabuhanga ukishakira ukihimbira imirimo ushobora gukoresha ubumenyi ufite mu iyobokamana ugashaka imirimo cyangwa se akazi ni byinshi wakora ugahanga umurimo cyangwa se akazi. Nakubwiye ngo nta kintu gishya kiba munsi y'izuba akazi wumva utekereza gukora akumva washobora hari n'abandi bagakoze imbere yawe ahubwo icyo ugomba gutekereza ni iki nahindura mu bijyanye no kugira ngo intego zanjye muri aka kazi cyangwa se muri uyu murimo zibe zatuma ndi umuntu mpinduka umuntu w'indashyikirwa mu bikorwa nkora. Ikiganiro cyitwa Cafe Energy ni ikiganiro ngaruka munsi kuva kuwa mbere kugeza kuwa gatanu guhera saa 12 n'igice kugeza isaa moya ugikurikirana kuri Energy Radio. Ni ikiganiro gifatwa nk'ikawa ishobora gutuma uyu munsi wa none ubuzima bwawe bubasha guhinduka nyuma yo kucyumva ukagira intego zihamya icyerekezo ku mirimo yawe cyangwa se mu mibereho yawe. Cafe Energy. Ikiganiro Cafe Energy ni ngaruka munsi kuva kuwa mbere kugera kuwa gatanu guhera saa 12 n'igice kugeza saa moya za mu gitondo ni kuri Energy FM 88.8 radio y'icyitegererezo. Cafe Energy.